Agira agasitoke nini. Uri birangira nyine. Abaga muri UN. W'amafaranga rero ni nko kuyoza igiti. Ubwo UN ni ahagana he? Bwira. Ese turabigenza gute? None se ubu bite? Reba, sazanye itoro ry'urukerereza. Nabikubwiye ngo tugure ibiryo. Abantu nka 15, nari nzi ko ari buze ari umwe. Nabikubwiye ngo tugure ibiryo bihagije, tube tubiteke, byibuze niyo byari gusigara tukari no kubirara. Chéri, uyu munsi rero papa araza. Ukagira inkuru noneho. Nari nzi ko azaza ejo bundi, none ngo araza uyu munsi. Ah chéri, wagira reka kwigira gutyo, uzirengagiza ibintu byose, wirengagiza ibintu byose, wibagirwe ko nasohoka ari buze mu rugo. Uzi ko ku kazi bataraduhemba se? Nzi bo bataraguhemba ubu ngubu, ubu wabura kujya hano ruguru kwa Korode ngo wikopeshe icupa rimwe rya Primus, wikopeshe n'inusu y'umuceri n'ibirayi n'amavuta ngo tumutekere ifiriti. Anayakopesha, uzi ideni mbarimo 50,000 nakongera 50 hanze se bayama. Ubwo wasanga warafashe ujya kunywa za nzoga zawe, chéri. Ntabwo nabura kunywa ka Mützig. Ngaho umva, none se ubwo uzabona tuzatera imbere gute wowe? Sha, ibintu nubatse. Narafata cyangwa nari Wazanye icyanga. naratekereje abandi. Reba ibintu nubatse, wazanye icyanga kugira ngo Kuba warubatse se no gufata umutungo w'urugo ukawushyira mu nzoga bihuriye hehe? Umugabo utanywa inzoga nta bitekerezo bizima aba afite. Ngenda aranticara nkanywa inzoga, naba ntanahembwe nkazishyura nyuma. Rero ntabwo nakongeraho ibindi, Claude ntiyabimpa. Yewe, none ubu ngubu papa turamwakira gute? Papa wawe, cyo gukora hanuza amafaranga mfite imbere n'inyuma, mfitemo amafaranga 5000. 5000. Urashaka uburyo umugore wamo umuceri, umugore wamo icyo kunywa. 5000 cyo kwa ubu nta n'akaro k'inyama kavamo. Inyama zarazibagirwa. Haravamo litiro y'amavuta, havemo ibirayi n'umuceri. Arya ibishyimbo. Ubu se haravamo byibuze na Primus nk'ebyiri zo Aya, mu cyaro ndi banywa urwagwa sha, amaguru urwagwa. None N'ibitava. nyine yaje mu mujyi, agomba kubona utuntu dushyashya. No. Kandi bari papa wawe waba wahindaganye. Uretse umunsi papa wawe yaje hano nzabikwishyura. Uzabikore. Nzabikwishyura, uzaba amafaranga yenda ngize mwakize 5000, singira 5000 mpaye do. Umunsi papa wawe yaje hano nanjye nibyo nzamwakiriza. Ariko haraba ari umwe, 5000 arabimara, umuntu umwe ibihumbi None se bitanu arabimara. None se ubu papa turifata tumugaburire, twicare ku meza gutya turi kumureba gutya, twari tutari kurya Aranywa cyangwa twari urwagwa. tutari kunywa? Kuki umugurira urwagwa se? Kuki papa wawe ataraza hano ngo umugurire urwagwa? Twe turanywa amazi. Tujye kuko papa araza, 5000 tumugaburiremo, tunagweho natwe turyeho. Nkurikije wagira kumera gutya, papa wawe araza hano ugahindagana, ukamugurira marikeri, ukagura ibiki, none papa wanjye araje hano umufashe gutya. Izina ry'Imana, nagaruka simwakiza 5000, uzamenye ko data yabyaye imbwakazi. Papa wanjye mwakiriza rikeri kuko mba mfite amafaranga. Uyu munsi nta mafaranga Uyu munsi nta mafaranga ufite, niyo utayafite ujya kwiguriza kugira ngo papa wawe atagucishamo ijisho. Nakubwiye ko kwa Claude mbarimo amafaranga angahe? Ibyo ntabwo bindeba ariko. 50. Ibyo ntabwo bindeba, sinzi ko wabaye ibyo ubanzaniye hano mu rugo. Ngana agenda wikopesha andi kwa Clementine niba uri tayari. Hajya umaze amezi angahe utayishyura? Maze amezi angahe utayishyura ngo ugeze rero wikoreshe kwa Clementine? Ibihumbi nabo nka 80. Sawa rero. Ariko nimba n'amafaranga nzabishyura. Chéri, Ibyo reka bitanu reka nkukoreye bije. Papa wawe uramuguriramo ikiro cy'umuceri, urumva, umugure mu rwagwa litiro ndumva itarenza wenda nka 800, amaritiro abiri y'icyatandatu n'umuceri w'icyatanu, bibangaye se? 300. Uzane n'utunuza twa marite nka tungahe, twa marite tubiri turanywa, bibe birahuye. Hari ikindi? Turateka umuceri wonyine utagira imboga. Turashize. Urahita ufata umuceri kwa kundi bawuteka, ugashyiramo utuvuta, ugahita ukubitamo igitunguru, ugahita ukubitamo inyanya, birangira. Umuceri ungana usa kuriya? Ariko ko wahinze, niba ufite amafaranga wayongeyeho ugakora ibyo ushaka. Mfite 5000 byonyine. Shiraho ukuntu uba wakiriye papa wanjye. Siyo note nkuru mu gihugu cyanangaye. Shiraho ukuntu uba wakiriye papa wanjye, sawa. Nsigaye n'itike izanjyana ku kazi ejo. Kudundi katari njyewe uri busebe njyenyine, bitwaye iki? Gahunda yo kuzasubirayo nawe akakwakira neza. Narebe shangiye, ntabwo bamapfe. Dore mugiye kuza nk'intumbagane, muretse ndunguruke ndebe ngo hameze hate. Irima rimwe. Reba nk'icyo kintu, nkawe uje mu bakwe nakubwe ngo wambare wikwize, ubwo ujya kumpesha akahe gaciro? Jya undekera abana nawe, jya undekera abana. Ikindi, igihe mugeze ahangaha hari ibintu, dore nkawe ni wowe ugiraga amatwi mabi, nimba bakubwiye ngo wenda. Bagutumya kuko wenda turahamara igihe kirekire, ni ukunyaruka, ni nk'agasaza ukaza kamukibwiriza, mugakoropa inzu. Erega papa, njye ntabwo ndi umusaza. Mugakora amasuku, mukaja mu gikoni mugateka. Agira agasitoke nini. Uri birangira nyine. Abaga muri UN w'amafaranga rero ni nko kuyoza igiti. Ubwo UN nahagana he? Gerabwira. Twabimenya ariko twanariye. Ubu koko biriya bintu urabona biri bumufashe cyo? Oya, arihangana. Bakomeye. Karibu papa. Ego, dore dore, komera komera. Muraho musaza. Mukomere cyane. Yo. Mwari muraho? Ramba ramba. Kabya. Amashyi. Kabya. Ego, komera mbe kanziri, amakuru kisha? Papa, amakuru. Ego, ariko koko sha Berenade uragenda pe, nawe nta no gusubiza amaso inyuma. Hano erega, hano i Kigali biba bigoye, nawe urabizi. Umusaza, twishime kukwakira. Yewe, mukomere mukomere. Turakomeye, dukomerane. Yewe. Mwari mumeze neza? Turaho, turakomeye. Yewe. Umusaza, tukwakiriza iki se? Bajye kukizana ku muhanda, burasa ukunda kagwa? Ntacyo. Uturitiro tubiri turakubumba, ndabizi. Uturitiro tubiri tw'urwawe. Siko mwaheze hanze we, nimwinjire, muze muze, turi mwatinye kwinjira, sinani nabasize mukiri. Yego, wari watwaye. Mama. Basi umuramukanye. Muraho. Ewe. Yeza kuzwe. Ninjye bwira nabo ngabo bari inyuma, turi kumukuza urusororongo, mwinjire muze nikaye, ewe mwinjire, turi mbese iriya kipe isigaye inyuma gute? Mwice mwicare. Ariko si muri kubyigana gute? Mwiceke mwiceke, dore wari umubambaje ku rugi, mwinjire, abandi basigaye he? Uyu nagusigatiza mbese mugiye kwipanga. Papa, ndaje. Bamwe ntibakiraje. Reba ibintu mba nakubwiye, ubu se urabona tubigenza gute wowe? Mbese turabigenza gute? Nyine se wowe wabite? Reba sazanye itoro ry'urukerereza. Nabikubwiye ngo tugure ibiryo. Abantu nka 15, nari nzi ko ari buze ari umwe. Nabikubwiye ngo tugure ibiryo bihagije, tube tubiteka, byibuze niyo byari gusigara tukajya no kubirarira, cyangwa tukajya no dushaka no kujya none. Tujye kubajijisha, tubahe nk'icupa rimwe ry'inzoga banywe n'ako kanusu k'umuceri n'ibishyimbo batashye, siko bimeze? Sireba ibintu uba wakoze. Reka nongere njye kwikopesha kwa Korode. Turebe ibintu uba wakoze. Ahubwo uri Turebe ibintu muraneza. uba wakoze. Wowe uri muraneza kabana. Ibyo si kandi biri kumbyiga gute? Ese iki kiri ku itsinda? Ego, wari unkubise inkokora. Turagira ngo twicare gute? Turagira ngo twicare gute? Cyane cyane kiri gutura ubwangati, abandi nibajiwe hirya mwipange. Wanjye gituza nawe. Nyine ndi kugira ruzanyaga hano, bisaba ngo biceke. Muje muriceka gutya. Papa wanjye neza. Ego, kuzuruku urukubura ukuhumeka. Aba ni bande ko ntari nzi ko muri buzane? Ko ntari nzi ko muri buzane bano bantu bose? Dore uyu rero ni mukaso. Uyu namuzanye uburyo ukimara gushingirwa. Azana n'abana bose? Yaje afite, reba iki kimeze nk'ikirara, we n'imbobo. Ndetse aba bana bose baba mu rugo iwacu? Eh. Ukora ibintu utanambwiye. Uyu n'uyu. Ariko nkawe ubundi umariye iki mu rugo? Nta no kumpamagara ngo ubwira ngo bimeze bitya. Ese se mwavuganye na muzehe? Oya, ibyo ntabwo aribyo ndi kuvuga ngo bimeze ngo twavuganye na muzehe. Aba bantu bose baza mu rugo bakamara iyo minsi yose, ntunambwire ngo mu rugo mama yazanye Ariko yazanye abandi ariko bantu. bimenyeshwa. Nyine mbamanze ngusobanurira aba bantu, dore uyu n'uyu hajya si bo waje uzanye. N'uyu. Uyu rero yitwa Nsenga, niwe wasaga ibitsitsiri iwacu. Nibo bana be yaje azanye, n'indambiwe kuzasaza njenyine. Ariko mwazanye n'inshuti zanyu. Oya, uyu sisi musaza w'uyu n'uyu. Bariya ni basaza. Iki rero nacyo. Kuko mudasa si uyu nguyu upfana iki n'uyu muryango? Ni ab'uyu mugore, uyu ni mukase w'uyu. Mwari mugira ikibazo? Nta kibazo kiri hano. Muhumure, si murashonje. Mwimve mwikaze. Muhumure busisi batetse. Uzane uwo muceri tuwukande. Nyine itonde, baratetse. Uzi ko uzi ko nk'ubwo tudaheruka kukoza injya ku munwa. Pa. Tonde murarira. Njye nshaka ko mushiki wanjye ngurira byeri, ntabwo nakomeza kunywa. Ariko namwe mwitonde si we muje hano none barabura kubakira mu rugo rumeze gutya. Hano ni mu bakire, papa. Iiii. Bakora ibirangiranye. Yewe wewe. Oya nyine, mwihangane, icyo kunywa n'icyo kurya Biraje. biraje mu kanya. Twatumye umukozi hariya hanze. Mwabandi se basi mukaduha icyo kunywa. Reka tube tuganira gake gake, twa turi tubiri tw'urwagwa mu kanya tuba. Ariko uyu mwana ngo arashonje. Mwaba mubona mugejeje mu mujaburi. Cyariya mu gikari barimo barawuteka mu gikoni. Njye ntabwo naza kwa mushiki wanjye ngo sibame, njye nakijya njye no mu gikoni njyewe. Itonde ngo bigiye gusha. Ntacyo. Ntabwo nasinzira. Se twaje tuje dushonje. Ubundi nta n'igitoki watuzaniye n'ibishyimbo. Ego mama, rero kivehe se nguyu nyoko wanyu. Twararumbije. Tuje tumaze Kamwe konyine n'ibishyimbo nk'ikiro Ntabwo kimwe we- cyangwa wabyumva. Si koko ye mukongo beretiri, tuje tumaze gatatu tutajya. Nabo bajyaga ibitoki. Ntabwo twamenyeye imiceri n'amafiriti. None Iyo dushaka tubonye n'ako agatoki gatoki. bimera neza. Mugire rero twumbati. mube mubakarabije intoki, tube tukarabye zibe zirumuka. Buri ubutaha niduhinga bikera tuzabazana. Muzahinga he dufite? Imvura ntigwa, ese uko byari? Mu murima se mudafite? Mananga ngiye merajyanye. Gusa pa nawe ntabwo. Kandi dore ikindi ngiye kubasaba, mwabana nimba mugeza murire rimwe mumve muhazi, ibiryo birabamaze icumweru umuntu. Iyo ntara ko se nta Nta n'ikinywaji ngo kibazo. tube Ese ubu twisumye. turasubira Ngororero ubu ngubu bitadushizemo? Turasubira Ngororero bitadushizemo? Cyangwa ahubwo kubera ko rero Ariko iwacu nungutse agatekerezo kamwe. Iwacu Hano mfite jiribisi, reka nyibaye mubemo. Jiribisi Ndabona ni mufite ibiki? inyota. Jiribisi ni ibiki? Niba ari Ni ibyo inzoga kwizana, tugira hano niba ari ibyo ya kwizana Rikeri. apfa Se nibyo kuza. Twe kugaza. Oya. Byungwa. Ko dushaka ibiryo. Umusaza bapfa kukanywa. Dushaka ibiryo. Ariko nje bukampaye mbe nitamiriye. Biriya biryo nabyo bigiye kuza mu kanya. Papa, ibintu ugiye kunywa Mwihangane. ari Kankaza. ugiye Ye kunywa. Ntacyo. Izana ariko murukumvyiga sibitana bareka kumpeza umwuka. Ndabona bimeze neza. Sisi warabyibushye ukuntu wavuye mu rugo umeze. Babwire dore wabyaye abana amatama. benshi, bakugurira imirima tuzajya duhinga. Ese we rero ikindi, dore aba bana basaza bawe nta nkweto bafite, uyu nguyu nawe ishuri yarivuyemo. Rero ibyo byose, ibyo bibazo byose nabyo ngo bikemuke. Njye nta n'amakaye mfite, sisi. Kandi Uyu namubyaye ahandi, nyina yaramwanze, yabwiye ntocaje kwangara, nagikuye muri poubelle. Cyakoze yashatse mu ngagari we. Ahiye. Ariko urabona ko, reba mushiki wanjye utuntu asigaye afite ku mutwe, aya ni amakaroni. Sinzi ujaje urarara muri iriya oya, ariko Ya, ntabwo sisi nari- Mbese mu bakire barara mu ntebe. Ako Abandi Mbese- bafite ibitanda byinshi, bafite ibyumba byinshi. Naryamamo da. Hari ibyumba byinshi. Mushiki wanjye, nizere ko hano hari urutara papa ari burareho na mama. Ese sisi, waretse njyewe nkazigumira hano? Waretse nkazigumira Urwo hano. rutare rwaboneka hano koko? Ntabwo ari kutuganiriza. Ese icyumweru turaba tumaze aha, nizere ko muraba mubaye inzobe. Ariko rero Eh. byo kumugora, dore muri kubona atangiye kurakara twamunanije. Oya. Davide noneho ni ukubirakaho. Ewa. Niko i Kigali bamera. None Mukamana ntabwo arankira. Ariko sinareka kumbyiga ibi bintu, si nka runiya rusigara. Ariko se papa, wasigara uje kurya umuceri i Kigali wewe? Umuceri se hari ubwo wahasheyo? Icazi. Maze akundayo. Sisi, wowe kuri kutureba ntabwo birashya. Se murambaza iki? Handitse nk'ibiruka kopa. Sinimba bababwiye ngo biri ku mashiga. Umusaza. Oh, nuko sha komera, oh nuko ura muri kumpangira mu biki? Umusaza, aragira ngo usobanurire. Yego rata. Jiribisi nabwo ngiye kuzana nsanze yarashize, ariko nsanze arimo ako ngako. Umurebeze Nako ni nk'amazi. keza, kararyoshye. Ah, nuko sha rekuza. Bakita rikeri. Bazana amafungurire. Si izi nzibyi maze mbabwe mwabana mba mwarabuze. Nese urakinywa wenyine? Ako se pa, wajya ubanza guha abatoya. Mfungura. Zana amafungurire. Mfungura ra. Nanjye ndabizi. Ndabona bino bisambo bifunga byahita biyimara. Yego sha. Oh, umukwe n'uyu. Shyikira n'agafuniko. Iyo usomyeho uhita wongera ugapfundikira kugira ngo idatakaza Iri ubukare gucunga. bwayo. Nuko kamera. Ese wumva sha, ubu rero ni bwicara kiyoka gicuramye gicu. Cyo somya n'uwo muhererekanye. Otomera. Ntagire urenze igitonyanga. Otomera. Bamwe nyinshi yabica. Ubu ntabwo ari gutaha. Iki ntabwo kiri. Ikiracyahiraga byose. Kimeze Nubwo tukavuga ngo hari imigage mu nkono ngo wenda twabiha ingurube. Niwe wa mbere. Dore niryo tungo dufite. Sepa iki ngiki yo mu gisiga. Mwatambaza bikagira. Yacu doranda. Maze nyoko nawe. Ibi nibyo bita ngo iki? Yabayitara. Imenyereye akagwa. Ese i Kigali mugira ibisa nk'amazi gusa? Rekeraho. Mwe mu Mubampere igikoma. Njye ni munyongere kabisa. Ndabona muri kunywa inzoga cyane ko mbazanira. Kubera neza icara mwicaye neza nawe. Ariko njyewe urabona ko ndi kwiki. Arape. Ubu naho isekera rigeze he? Inaha rero ntabwo duhinga. Twiwacu rero. Ihinga rirarimbanyije. Abahinzi bahinga imbuto. Bareka ndigufashe. Iyo hinga iwacu. Sepa uriye mu ntebe. Yari mani. Papa waretse ko kutanyicira ibintu. Iswa ntambutse wacana. Mama wawe. Musaza mwaba ari mu Ibi bimara iki? N'imitako. Igicuma. Yego. Barabirya. Yewe we. Ako si ibi bitandatu. Wavuye papa apapata. Cyo mwitereye. Tambuka. Bitanu bimeze nk'imikenganya. Kumenya kukuze. Bakarate. Reka babakarate musamure. Sitwaje sidukarabye. Nibanza ukazana ibintu. Munyagarura gite. Basukire basukire. Ibi byana bimeze nk'ibihunyira rero. Mwabantu. Bavuge nti nibisigaye. Mutege mbasukire. Mutazarwara indwara z'umwanda. Ariko se ubundi papa byari ngombwa. Mwareka mama Mwe muragacukaho. Mwareka mama akabanza. Mwareka mama akabanza agakaraba. Iki rero nawe. Hano utakaya. Cokaya. Papa reba uko ngira. Kandi mbere nka Patrick ni wowe ubizanye. Ndebe ndakara. Abantu aba Nawe jureka. Ako pare ukuntu umaze kungira. Ndetse ubishati ndayisubiza. Ukuntu mbaye. Reba ukuntu mundi. Ariko kwikorera wanjye cara utuza. Ninavuze ngo kinane kirabisiga. Kiratuza. Ariko rwego hafe. Papa ntuyibaye. Birimo Yewe we. Ariko mwugaza imico y'ubunyacyaro. Uzi ko inaha nabonye amasaka mwebwe gareze ga. Mbazanira imboga. Mwareka bakabanza bakazana imboga. Kandi gatoya. Ndakoze mu Tanzania. Mwareka mwa. Mu Tanzania. Siko babaga ngo mugiye kubazanira imboga. Ego urukundica. Urukundica we. Umuceri wamaze. Abana baradashe babiraranye. Kandi se ko mumaze. Saba banara. Papa nawe ureba ibintu byose. N'ibiharage se. N'ibiharage. Udoranye. Iza hino two duharage turebe. Nihaya kukantu ratamye. Inywera umusaza inywera. Abana se. Kujyana isahani yose. Ese kugiye gucura bagenzi bawe. Ese mwashize aho ku meza. Ntabwo uri kureba hariya se. Ariko aba bana bawe Urabona hariya. Aba bana. Jamara bafite umuriro. Barorowe ntibarezwe. Inda zabo. Ntabwo hazihahira ngo bibire. Ntabwo dushaka ibishyimbo. Ubona indumi ze mu muhogo hakavuga. Bateka. Mwabaye mute mwabana. Ingurumba kiba gifite. Papa ntabwo dushaka ibishyimbo. Mfite imihogo wajyaniye ni amatiyo. Ibyo biharage byabo. Ntabwo dushaka ibishyimbo. Ntabwo dushaka ibishyimbo. Ewe ngura barebera agaceri ibishyimbo byarananiye. Muzehe. Ngo mugere mubarure rero barire rimwe akavuyo kagabanyuke hano. Ndabashimiye kuba mwadusuye kandi byari by'agaciro. Genda ushyireho ibindi aho ngaho. Nagira ngo mbabwire ko ari uku twari duhagaze. Kuki? Ni umutanzaniya ndabarahira. Ese ubu turarya. N'aba bana babwiriye. Iyo nzoga mbahaye nitangira umusango wo kuba mwadusuye ni n'agashinguracumu. Nimubahere rimwe barye. Nese turatashye. Kuvuga ngo nagashingura. Ako mwitonde bagiye kubataha. Mvura mbabwire mwa muryango. Papa ntabwo uri kumva ibintu. Si mu muryango wanjye. Yego ra. Uko niko nari mu kazi. Uri umukwe wawe. Erega uri umukire mutugaburire tubye duhaga. Bya bintu by'i Kigali byo kwirishwa ubusa. Mbese ubu nta na miliyoni mwe mwateguye turarya. Nese kuba umukire bivuga ko ndamura umutungo wanjye nkubamarira. Twebwe mu cyaro turira ku Ntabwo turya ibyo byinshi.